Turagatangira hano, bakiswe Tom and Jerry. Dutangiranye cya Tom gifata agapira kirakajugunya, ndagafata. Jerry yakubise umupira utobora ikiganza. Okay, kanze nkwereke sha zo gutera kandi kukubita Jenny, inkoni iracika. Kanjye kugafata agapira, kirirukanka, kirwana no kugafata, kirirukanka ku mabiyari gufata agapira, kijyana nako kubita mu giteleviziyo. Ikintu cy'igifirigo gitangira kurekura jus. Kombe jus ya gatanu yagarutse ari cya Tom cyabaye gutyo. Jenny arahunga ajya muri biyari, cya Tom kiza hano. Kankukuremo sha, urahora n'iki? Ndagukuramo iki. Kirafata, gikuramo umurizo, kirawukurura. Iki gukabakaba gikora ku murizo wacyo kitabizi. Ngweno, ngweno, gukurura kirijyana. Koza hano, kiza kirukanka, gifata umugozi, gifungura amazi, gikubita muri biyari, amazi ahantu hose arahasakara. Kumba hanyuma hajemo rwa Jenny, kanze gukubitira umuginga, gukubita kiraswata, gukubita gikubita amazi cyakubise Jenny. Afata hano hejuru, gifata, kijya ku gatsinga, kizana inkoni hano. Kumba rwafashe inkoni ya biyari gutera cyara. Kumba umugozi kiriho urakomeye, gutera indi nkoni ujyana n'umugozi yari ariho, afate cya giti cyiwe. Kumbe ikibuno cyatse. Bagenzi bana nabazaniye kwibuka, kande subscribe kuri Kibondo Comedy. Kumbe gutera inkoni yakubise cya Tom hano. Kumbe Jenny yarirukanka, iki gifata ubupira bwa biyari kiratera Tom, ajya mu kanuza mu kenge, ajya mu kandi. Dore gusirikira, ageze hano ubupira buvayo. Kaze dukubite umuginga, arirukanka, arakirukanka, cyaritereye ku kanwa ka Tom, ubupira bwose mu kanwa. Kureba iki, yongera asubira mu mwobo. Nze nkwereke, kubitamo inkoni, uri hehe mimi na wewe ndakubona. Kombe kavuye hano inyuma, kazana ikintu kimeze nk'umugozi, kirazirika, kiriho urushinge. Iki kiravuga ati ndamuzanye gukubita, kikubise mu kibuno, isura iratukura. Kikubisemo hano kirazengera. Abana ntabazaniye, nyarukira kuri Kibondo Comedy urebe utundi twinshi. Tugaruka hano, hari agapusi gahari, gasubira inyuma. Kumbe hari akazaga kana agacupa karagenda, iki gifata hakuno ino, gikufata urwara, kirapfundura. Iki ni igiki kirimo hano? Gukuramo cyangwa koza, gukuramo kirakubita. Agacupa kagenda ute? Nta kintu kiri kuvamo. Gushyiramo urutoki nimba bararuhekenye. Dore kirarira, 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 kirwana no gukuramo biranga, kikubise hano. Kumbe yarumye ugutoki hakuno no ku mugabo, baragafata. Ehe, nakinaga, nakinaga we, hora hora, kirirukanka hakuye umugingara, kankurikira inzererezi. Dore ngibyo birasirikira mu kagigi, dore biragaruka mu yindi nzu, ntabwo ncika. Dore ngibyo kigera ku gasongero, ikindi kirakomeza, ngicyo mukere, bayi bayi. Iki kiracyagenda kobeta mu bwato, kinjiramo indani. Kumbe mu mazi cyegwe, mu mazi harimo shaka akoroma nagodoma, kirirukanka koma ingegera biranga, cyurira hano ku rwego, icaho kirazamuka vuba vuba. Kanze nkwereke nkurire umuginga nashaka, irazamuka kugera rero kubita inkoni, kirahanuka. Nemeje umuntu sha kogera hano. Kombe shaka yaruri iry'umugabo, areba gukanura kombe umugabo ntabwo ari yamurya, ntabwo ava ku izima, akubisemo igiti, gashaka iragikanda. Jena areba. Igiti ni uko cyavunitse, ntituzi ukuntu byagenze. Kumba akagabo nikava ku izima, ntabwo njya ngo mbyemere. Baragakanda, Jenny ari kureba ubundi wajya gutabara. Kanze nkwereke, yikoza hirya, azana ikintu kiteye utyo, ibintu by'ibipuderi, atera mu mazi, cyateye mu kanwa ka Shaka. Shaka irakanuka, arashaka ukuntu yaramuturikije. Dore Shaka ahantu yaguye mu mafi, ingengi zayo. Tujye mu kimashini. Nuko tugashoje. Ushaka Tom and Jerry 2, nyarukira kuri Kibondo Comedy, unakande subscribe.